Pia pneze ko mukomeje kugira byiza aho mukora kandi mukanakurikira igihe mukurikira platform zose zigihe igihe sport igihe culture ndetse n'igihe muri rusange ndetse n'abantu bajya kuri website yacu buri gihe bagasoma inkuru nizera ko mukomeje kugira ibyo byiza nyine Caspi ko gikase turi kuri stade Kigali Pele Stadium ubu ngo ari kubera game ya Rutsiro na Police FC ubu ngo uri kundeba turi gushooting na video Rutsiro imaje gutsinda ibitego bibiri kuri kimwe Police ariko twizera ko byanze bikunze biri buze kurangiza ngitsinze ara ibintu bya draw up kabisa rero ubu ngubu tukaba tugiye kuganiza abafana ba equipe ya Rayon Sport ndetse na equipe ya Kiyovu Sport murabizi ko mukanya bafitanye game ni game navuga ko ni game y'ishiraniro abantu benshi babyita derby ndetse wanabonye ko abayobozi cyangwa bahoze bayobora Rayon Sport ubu ngubu bongeye bagahura bari mu kazi Sadate bamuvunyi Paul barahuye nikiriza ko mukanya nubwo uri kubona stade n'abantu benshi barimo ariko mukanya urabona stade yuzuye rero nyine Caspar ariko tujye kuganiza abafana bagiye batandukanye batubwire uburyo biteguye match tuzo kugira ni bihe byiza nucikwe ngwino rero tugende nje kuganiza abafana bawe makipe bombi ngo ngo ngandi kumwe n'umufana wa Rayon Sport bakwita gute uncle ah nje nitwa Edson Edson yeah Edson waje kureba game ya Rayon Sport ndetse na cyo cyane izo cyane ufana wa Rayon Sport cyane kuva mvuka ndenge kubaza ngo maze imyaka ingahe ufana Rayon Sport ariko urambwiye ngo kuva wavuka kuva navuka rwose kuva wavuka ufana ga Rayon Sport yes nibihe bihe bigeze kujya muri Rayon Sport na nubu sigaye ukombra man ah ni byinshi cyane so kuva dutwara za championnat niki na buri iminsi turi mu gihe kitameze neza wenda harimo utuntu duke tugerageza ku kuba twareba ko twakosoka ariko sawa tumeze neza na cyose eh mumeze neza byatari nikereza ko nundi muri wari wese byanze bikunze Ana ngo Rayon Sport imeze neza ko na champion imeze neza my bro. Uko biri kose tumeze neza na champion nayo igomba kumera neza. Ya tukitegura n'igikombe. Mu mazi imyaka ine mudatsinda Kiyovu Sport. Yes. Muri champion. Yes. Ubu ngomba akoraho my bro. Ah bro, yewe rwose wenda kiretse kutavuga amagambo menshi. Ahanga si waje nawe kukibuga. Nge naje kukibuga naje kuri amazi. Okay, none ibintu ahanga biraje byivugire byonyine. Bingahe prediction yawe? Prediction yanjye ndakeka ari 2-0. Yeni twa Sarupongo kwirebero. Sarupongo kwirebero. Ha, ese musige mwitwa wa Sarupongo, ari Sarupongo y'Inyamirambo, na Sarupongo kwirebero. Uriya rero, uriya nago yari Sarupongo. Ahubwo uriya yakunza amafaranga. Nese ubara kitwa Sarupongo yaragiye. Naga kitwa Sarupongo. Zara yawe, zayo. Ubu mukanya gatoya mu minota mike tugiye gufata igisambo. Duhuhura umuntu hariye. Ariko ngabareye umutinya Juvenal kandi Juvenal yagarutse. Juvenal ntago twigeze tumutinya ntazabeshye nahagarari hamwe tumwereke yuko tutigeze tumutinya. Yego. Ubuyobozi bwa Rayon Sport abahoze bayobora Rayon Sport muri ino minsi barahuye ejo bundi barababonye harimo ba Munyakazi Sadate wa Paul Muvunyi ndetse n'abandi bagiye batandukanye. Kubafana ni ibintu mwakiriye gute nk'abafana? Bo ni ukuvuga ngo rero buriya ikipe yasubiye mu maboko mazima. Yego. Bira bintu twarabyishimiye nkatwe nk'abafana twarishimye cyane kandi twaranezerewe reka ahubwo turebe uburyo ki tujye kubaka ekipi ikomeye kurutaho uburyo yaribayeho ahangaha turayitsinda ibitego bitatu ku busa birumvikana tuyiteguye neza nubwo nta kipe tugiye gukina ariko ntabwo twari bure kuherekeza ikipe yacu ariko match yo ni nkaho yarangiye ah ese ngo na ekipe mugiye gukina mu mazi imyaka ine mudatsinda Kiyovu Sport ngo na ekipe mugiye gukina eh imyaka ine irashize ariko nyine c'est la fête de re kigiyemo police ngo ya Rutsiro yirangayeho nako yirangayeho ariko twebwe ntabwo twakora nka biriya twebwe ikipe nkuru ikipe yarangiye tujye gukina nawe urabizi ucyakoze icyo nago teguza cyo nuko ibaza umubare w'ibitego gusa naho insinzi byo nawe urabizi neza nge nago mfana Rayon Sport sinafana Kiyovu nge n'umufana wa EPR ufana wa EPR waje gushungera eh oya nago naje gushungera naje guteza Rayon Sport akaga None se ko bari kuvuga ko Kiyovu itameze neza kuko waje gushyigikira Kiyovu itameze neza iriya kipe rero buriya iriya ni yombi ubu ngubu barimo barishima ngo amaze baracyane ikipe itarya iraje bereka ko byose bishoboka hanyuma prediction yawe kuri ino match ni ni bitego bibiri bya Sport ku kimwe bambe ok sorry bibiri bya Kiyovu ku busa bwa Rayo yabirangije wowe prediction yawe ni iyi yabirangije prediction yawe nawe urumva nubwo afana igikono urumva nawe yaje hana bise Rayon Sport arakubwiye ngo ni bibiri kimwe cya Kiyovu nubwo yibeshye Kiyovu irarya umunsi Kiyovu iragomba kurya ibitego bine ah Juvenal yagarutse
Uriya niyo yaza byararangiye. Abasaza baragarutse. Kipe turi hamwe, abafana turi hamwe, abayobozi turi hamwe. Buri kira kitu cyose kiri kuri gahunda. Ese ubundeka mwibarize. Juvenal yagarutse ni viza arajya mu kibuga kina kuri kangaye. Oya nese ko yabatsindaga n'ubu natari mu kibuga. Bose abakinnyi babo nta marise nabo biswe ngo baraguze bikopesheje nako. Nta risanse babonye kubera imyenda ikipe ntiriho. Yego. Turahari. Umurera kwica reba buryo ameze hano ya. Uriya rero uriya mureyo uri mureba hariya. Mukanya hara icyo bita guditira no gususumira. Ariko abangaba nabo barabizi nabo barabizi urabona yuko nabo ntibatuje bafite ubwoba ariko twebwe turi tayari kabisa abo basaza bara ubundi bari abariyo nabagore bacu uyu munsi rero iyo wabaye umugore ntago ujya uba umugabo turaza dore hariya Norvège niho twabakatiye niho bari bunyure n'uyu munsi nyuma ya match wongera ushake ndabigusubiriramo hanyuma bakavuga ngo na derby gihari mu mugi ngo kubera iki se ntaye ngo Kiyovu Sport iri kurego rwagana na Rayon Sport hashize imyaka 3 batadutsinye ine imyaka 4 imyaka 4 badakoramo ngo se nono usibye ko tutara nta na derby twagirana n'abantu bareze bavuye mu byaro muri abanyamugi mwebwe baze bajye guteka bakine va bataye bajye kudutekera ibitego bingahe na ngewe nkubwiye ibitego na bankubeshye kuko ngewe maze imyaka myinshi mu mupira tapi veri bivuze kwigaragaza ukubwira ngo ibitego uwo ngo n'umuswa w'umupira ibitego bibiri kuri kimwe ibitego bibiri kuri kimwe cyane rwose urumva ibyo nyikorera ni njubizi n'amabanga ni 3 ni 4 4G kwanza nindi uri butse n'ibyo bitego ko numva ari ibitego byinshi cyane ibitego fite abakinyi benshi muri rekeve ya gutsinda ubari yose muri rehera tsinda rekeve bavuze ko atameze neza kuri game y'amavuga game ati warayibonye atameze neza gute muhire ke bameze neza avuza kino giti cy'umwumbati niba atari isombe kije gukora ni isombe itagira ikigufa iyi ni isombe igiye kuba isombe itagira ikigufa urumva nta kinono kiba kirimo barayirira kuko barakenye ntabwo babona amafaranga yo kugura ikinono batwerere isombe prediction yawe bitatu n'ibice urumva ari nka bitandatu muri baravuga ngo ubusatira zibwanye nta kintu buriho hafi iryo jambo risubiza ari kuri ngo ni inkuba bingahe bine bifunze byarema twaba tumaze kuyinoza tugahita tuyikubita bitandatu umurego tukikomereza tumeze neza nta kibazo ugiye gukina na Kiyovu na Garete se ni Kiyovu turabizi ariko uribuka ko Kiyovu yapfuye yararangiye umaze imyaka ine mutayitsinda gushaka buretse urebe tugiye kubikuba tuyishyingure waje kuri game ya Rayon Sport na Kiyovu ndabona banazindutse nazindutse kugira ngo ninjire nta kavuyo muri make wazindutse nk'uri butsinde witeguye itsinze cyane hanyuma Rayon Sport ni Rayon Sport imaze imyaka indatsinda Kiyovu Sport abantu bakavuga ngo nyine uwagutsinze n'ahantu yagiye uravugisha ukuri se ntaho yagiye turaza kubireba prediction yawe kuri mace ni iyihe turabatsinda 3 ku busa prediction yawe kuri mace ni iyihe tugomba kubatsinda ibitego 3 ku busa njye nitwa Mwizerwa Joy ndi umukunzi wa Rayon Sport ibitego 3 kuko sindi umufana n'uw'ibyishimo by'akanya gato njyewe ndi umukunzi noneho icyo nzi ni uko uwavuze ngo uwadutsinze ntaho yagiye yaribeshye cyane araza kumubona ko hari nyir'ubwite nyir'ugutsinda ari buze kugaragara uyu munsi